Dore ukuntu ushobora gukura password muri telefone zimwe z'urufunguzo yakunaniye neza neza burundu, wabuze uko ubigenza. Uburyo bwa mbere, urabona iyo dushyiramo yose ntibikunda, ntabwo password tuyizi, habayemo ikibazo, twayishyizemo turayibagirwa. Ariko dore uburyo ngiye gukoresha kandi nawe bwagufasha mu gihe telefone yawe irimo urufunguzo, ukaba wabuze ukuntu wabigenza kandi utari hafi y'abakoresha mashini ngo bagufashe. Turakomeza tugerageza, ariko ntabwo turagera kuri password ya nyayo kubera ko ntayo tukibuka. Ni ukuvuga ngo telefone nta kintu kitumariye none aha ngaha. Dore rero uburyo bushoboka umuntu yakoresha kugira ngo password yikuremo. Ni buriya, nta bundi: wandika nimero yemerewe guhamagara harimo urufunguzo, hanyuma wamara kuyandika ukayihamagara. Wamara kuyihamagara, ubundi ndaje nkwereka uburyo ukanda imibare ifungura telefone yawe, ukayisiba burundu ntiyongere kugaragara. Dore uburyo ngubu turahamagaye nka dore: ukanda *0#*#, cyangwa se *#0#. Bagiye, mukurikire abibonye. Ubu ngubu rero barakubwira ngo: "Do you want to clean all the rest data?" Urifuza gusiba byose byakorewe kuri telefone yawe? Ubundi ugahita wemeza "yes". Yaba ari atari byo, ukavuga "hoya", ukemeza kuri "no". Iyo ari yego, ukanda "yes".